ndetse n'ibibazo bituruka hirya no hino ku mbuga nkoranyambaga. Bitwemereye rero nyakubahwa Minisitiri w'Intebe mwatutangiriza kino kiganiro. Murakoze. Mbanje kubasuhuza mwese mwiriwe. Ngira ngo rero mbanze mbashimira kuba mwitabira iki kiganiro. Tumaze igihe kinini turi mu gihe cy'icyorezo cya COVID kimaze kurenza umwaka kiri ku isi yose, ariko natwe cyatugize mu Rwanda murabizi ibyo ntabwo bikiri bishyashya. Tumaze amezi arenga 13 turi muri iki cyorezo. Twumvaga rero uyu munsi twari dukeneye kuganira n'abanyamakuru, dukunda kubaganiriza inzego zinyuranye za leta. Buri gihe mubona hafashwe ibyemezo bishyashya, inzego z'igihugu zirabaganiriza zikababwira impamvu byafashwe kugira ngo turinde abanyarwanda bose. Uyu munsi rero nabwo ngira ngo mubonye ibyemezo byafashwe twamaze gusohora hanze, ariko turabongera twongere ngo tubiganire. Ariko mbere uko ngira n'icyo mvuga, nagira ngo mbanze nshimire abanyamakuru, ab'inzego za leta n'abanyamakuru bigenga. Ndagira ngo rwose mvuge ko mwakoze umurimo mwiza muri iki cyorezo, mwakoze akazi keza cyane, turabashima nka leta. Mu by'ukuri ndagira mvuge ko muri abafatanyabikorwa beza, kubera ko iki cyorezo tukita icyorezo cy'ubuzima, ariko mu by'ukuri gisaba inzego zose, guhera ku nzego za leta, ari iz'ubuzima, ari iz'ubuyobozi bw'ibanze bw'abaturage, inzego zose muzi kongeraho abaturage natwe ubwacu, ndetse kongeraho abanyamakuru mwadufashe byinshi mu gutangariza abaturage nyine ibyari bikenewe byose, ari measures nshyashya, ibyemezo byafashwe bishyashya kugeza ku bantu, ndetse no kubafasha kubibutsa uburyo byubahirizwa. Mu by'ukuri iki cyorezo kidusaba kwibukiranya twese. Twagiye tubona aho tuvuga duti umuntu yambaye agapfukamunwa nabi tukabyibukiranya, ari mugenzi we aramwibutsa yibeshye, ariko ibuzwe no mu itangazamakuru bifite ikindi kintu byongeraho gikomeye. Twarashimye rero amaradiyo menshi, ibinyamakuru byandika uburyo mwabyitwayemo. Niyo mpamvu natangiye kuvuga ko muri abafatanyabikorwa beza cyane, tukaba tugira ngo mukomeze mukore umurimo mwiza wo gufatanya n'abaturage n'u Rwanda rwacu kugira ngo turi ku icyorezo twagihashye. Ntatinze rero nagira ngo babwire ko imibare y'icyorezo yagiye ikunda kuzamuka. Uko izamutse abaturage bayikurikirana, natwe twese mu by'ukuri nta byemezo bifatwa twese bitaganiriweho, kandi bifatwa ku neza y'abanyarwanda. Ndetse tumaze kugera mu gihe abaturage ubwabo nabo barafatanyabikorwa beza, ndetse imibare yazamutse baribwiriza, hari n'abo batwibutsa batari ko ntacyo twakora ko tubona byazamutse. Ni ukuvuga ko mu by'ukuri tugeze ahantu heza mu kurwanya icyorezo. Ntabwo mvuga heza mu mibare y'abarwayi, ariko ndavuga heza mu myumvire, aho buri munyarwanda azi neza ko iki kintu cyitwa COVID-19 tugomba kukirinda dushyiramo imbaraga, kandi gufatanya leta, abaturage, inzego zose, abanyamakuru n'abandi. Nagira ngo rero nshime icyo kintu cy'uko abanyarwanda tubyumva twese, ndetse twibukiranye ko kubahiriza ingamba za COVID ntabwo ari ukuzikora kuko tubonye ubuyobozi, ngo ubone umuyobozi w'umudugudu uvuga uti umuyobozi w'umudugudu ambonye cyangwa akagari reka nambare masike, ubwo mbonye umupolisi reka nambare masike, cyangwa reka ne kujyana n'abo twari twegeranye. Reka dufate iki kintu nk'aho twese kitureba, twese turirinda. Ababonye abarwayi ba COVID cyangwa imiryango yarwaje abantu babonye ukuntu indwara ari mbi, indwara irica kandi yica nabi, ariko nanone kuba abapfuye batararenze umubare w'abapfuye, kuko navuga ko tutafata ibyemezo byinshi hari gupfa na benshi, nuko abanyarwanda twese twabigiyemo tukabifatanya, akaba ari ikintu gikomeye. Nagira ngo nshime ko mwitabira ikiganiro, turaganira, ariko ngira ngo abanyamakuru hari rwanyu ntabwo ari ukubaza gusa ibibazo, harimo kongera kutubwira namwe icyo mutekereza, kumwegerera abaturage murabaganiriza. Ngira ngo hari ibibazo mwabaza, hari n'ibitekerezo mwatanga kugira ngo natwe tubyandike tuzabishyire no mu bikorwa, kuko nkuko navuze murafatanya ibikorwa beza ba guverinoma. Nazanye rero hano n'inzego zinyuranye, nkuko nabivuze, ntabwo kurwanya icyorezo cya COVID bisaba Minisiteri y'Ubuzima yonyine, ko birenze ibyo bisabwa n'ubuzima gusa. Harimo ibya Minisiteri y'Ubuzima, harimo amavuriro, harimo umutekano, harimo inzego z'ibanze zishinzwe kudufasha kwibutsa abantu, n'ibindi byose byagiye ko mwabonye ko inzego zose zabigiyemo. Uyu munsi rero nagira ngo mbabwire ko nazanye na Minisitiri w'Ubuzima
nzana na Minister of State na Minisitiri y'Ubuzima, hari kandi Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu, hari Minisitiri w'Ubucuruzi n'Inganda, hari kandi umuyobozi wa Polisi y'Igihugu, hanyuma hari n'umuyobozi wungirije w'abikorera ku giti cyabo, nabo bagize uruhare runini muri ibi byose turimo. Ndagira ngo rero mfungure iki kiganiro mpijambo Minisitiri w'Ubuzima kugira ngo twibutse zimwe mu ngamba turimo gushaka ko zishimangira none ibyo tumaze kugeraho kugira ngo tutubaka ibisenyuka. Ingamba twari tutazatanze umusaruro, abanyarwanda mukomeze mudufashe tubone umusaruro urenzeho ndetse dukire iki cyorezo mu gihe cya vuba. Ndabashimiye. Ijambo Minisitiri w'Ubuzima. Murakoze nyakwa Minisitiri w'Intebe. Nibyo icyorezo cya COVID-19 imibare twese uko itugaragarira cyariyongereye muri iyi minsi ishize, cyane cyane muri ibi byumweru 4 by'ukwezi kwa gatandatu. Iyo umuntu asuzumye ubwiyongere bw'iyi ndwara biragaragara yuko mu gihugu hose ifite ukuntu yiyongereye, ariko by'umwihariko mu duce tumwe na tumwe tw'igihugu turimo umujyi wa Kigali wose, birumvikana ko hari imirenge irimo ubwandu kurusha wenda ahandi, ariko muri rusange urabona nta murenge udafite abarwayi. Ikindi turere mu majyaruguru, mu ntara y'amajyaruguru, ndetse umuntu yavuga ngo umuntu aturutse Burera, Musanze, Gicumbi akageza ndetse no muri Nyagatare, ni ahantu imibare igaragara ko ubwandu bwiyongereye cyane ugereranyije uko byari bimeze mu kwezi kwa gatanu nuko bimeze ubu ngubu. Muri Rubavu naho twese turabizi ko ubwandu bwa COVID-19 buhari, ku buryo ako karere nako mu minsi yashize kari kashyizwe muri guma mu karere kubera uwo mwihariko. Hari n'utundi turere turi navuga hagati mu gihugu aho mu byumweru 2 bishize umuntu abona ukwiyongera kw'abantu bafite ubwandu bwa COVID, aho ni muri Kamonyi, Rwamagana, bigaragara yuko na Rutsiro, bigaragara yuko iki cyorezo turi kugisanga mu turere 11 ugereranyije n'utundi turere dusigaye, bityo ingamba zikaba zafashwe kugira ngo hirindwe ko ubwandu bwagumya kwiyongera cyane, kuko ibipimo dufite mu nzego z'ubuvuzi nuko uretse kwiyongera kw'abarwayi umuntu asanga ugereranyije nuko byari bimeze mu kwezi kwa gatanu no mu kwezi kwa gatandatu, ikigaragara nuko ubwandu bwikubye nk'inshuro nkenye. Murabizi icyo gihe twajyaga dutangaza abantu bageze nko kuri 50 ku munsi, ariko ubu ngubu turakabya tukageza no kuri 800, hari igihe twageze kuri 900. Bivuze rero yuko hejuru y'inshuro 5, birumvikana ko bitandukanye karere kamwe kandi, ariko muri rusange ubwandu bwariyongereye. Navuga ikindi ko ubundi twajyaga tubona abantu yego benshi, ariko abenshi muri bo badafite ibimenyetso by'uko byatuma bajya kwa muganga. Wasangaga abenshi muri bo bageze kuri 90% banduye, ariko 10% nibo wasangaga bafite ibimenyetso bituma bajya kwivuza. Ubu rero siko bimeze, kuko niyo urebye ahantu abantu bari kusuzumirwa ko bafite ubwandu bwa COVID, abenshi bageze kuri 50% bari kwisuzumishiriza mu bigo nderabuzima, mu bitaro ndetse no mavuriro yigenga. No kuvuga ngo ava mu rugo afite ikibazo gituma ajya kwisuzumisha. Abenshi ntabwo tubasanga aho bari nta kimenyetso bafite ngo tubasuzume tubone bafite ubwandu. Cyo nacyo ni ikindi kintu, n'impinduka ihangayikishije, kuko hari ukwiyongera kw'abarwayi bafite ibimenyetso. Igikurikira rero nuko n'umubare wabinjijwe mu bitaro muri iyi minsi nawo wagiye wiyongera. Ari bitaro bisanzwe tuba dufite ibitanda byagenewe abantu bakekaho indwara zandura mu bitaro byose, ariko tukaba dufite n'ibigo byihariye byita ku barwayi bafite COVID. Iyo urebye imibare ukuntu yagiye izamuka muri uku kwezi kose kwa gatandatu, aho tuvurira abantu COVID-19 mu bitaro bya Nyarugenge, dutangira ukwezi kwa gatandatu twari dufite abarwayi badasaga 20.
uyu munsi wa none dufiteyo abarwayi basaga 127, bivuze ngo abarwayi bariyongereye mu bitaro muri rusange, ariko cyane cyane biriya tuvuriramo abantu bafite covid. Iyo bagezemo rero naho abenshi turi kubona bakeneye umwuka, turi kubaha umwuka kuko mu byo twifashisha mu kuvura abantu bafite ibimenyetso bitandukanye biterwa na covid harimo no kubaha umwuka n'imiti ndetse n'izindi serivisi tubagenera. Kigaragara rero nuko umwuka twakoreshaga nawo muri biriya bitaro naho umuntu arabona ko ibipimo byiyongereye inshuro zigeze kuri 10 ku munsi ku bantu bagomba gukoresha umwuka. Icyanyuma n'abapfa, abagiye bapfa bazize covid. Ntabwo twaherukaga imibare y'abantu 7, 8, 9 bapfuye ku munsi, ariko twese turabibona muri no minsi, cyane cyane muri iki cyumweru turimo twageze aho dutangaza abantu minsi ikurikiranye barenze 5 tuvuga ko bapfuye bazize covid. Noneho wanasesengura ugasanga mu bapfuye harimo n'abantu bakiri bato, harimo nk'abantu bafite imyaka 40, 39, nta kindi kibazo cy'ubuzima yari asanganywe. Umuntu abe yavuga ngo covid yaje kumuhuhura kuko yari asanzwe afite ibindi bibazo by'ubuzima. Ibyo byose iyo umuntu abirebeye hamwe, ikibazo cya covid kirakomeye, ndetse n'ingamba zagiye zifatwa hakenewe ko zishimangirwa n'izindi kugira ngo uyu muvuduko w'ubwiyongere bwa covid udakomeza kwiyongera, ugasanga noneho kibaye ikibazo tudashoboye guhangana nacyo kuko kizaba kirenze ubushobozi bw'ibitaro n'abakozi bo kwa muganga kugira ngo bahangane nacyo. Ni byiza ko hafatwa rero ingamba navuga ko zikaze ziyongere ku zari zarafashwe mbere, ngo turebe niba iyi mibare twayigabanya, hanyuma tukabasha guhangana neza tukanavura umubare uko uzagenda ugabanuka w'abarwayi bafite covid. Iyo byemezo rero byasohotse mu itangazo mwashyikirijwe, ibyemezo byose nk'uko mwabibonye, umuntu aratandukanya ibyemezo byafatiwe uturere dufite ikibazo gikabije kurusha utundi. Umuntu agasanga muri rusange ibyemezo bikubiye ku ngingo nk'ebyiri cyangwa 3. Icya mbere ni ukugabanya urujya n'uruza rw'abantu, kuko burya covid iyo hari urujya n'uruza rwinshi, abantu bagenda banyuranamo bagira aho bahurira mu kazi, mu nshingano zitandukanye, uwanduye abashobora kwanduza utarandura. Nicyo gituma hari amabwiriza yafashwe atuma habaho kugabanuka kw'ingendo ndetse no kugabanya amasaha abantu bajyaga bahura ku mpamvu zitandukanye. Nicyo umuntu yavuga kikubiye mu byemezo byafashwe ku bijyanye n'amasaha abantu bagomba gukoramo akazi kabo gasanzwe. Mwabonye ko yongeye kugabanywa kuva saa 12 kugera saa 10, niho umuntu agomba kuba ari mu rugo kugira ngo twongere amasaha abantu batari hamwe, cyane cyane hari mugoroba aho abantu bakunda kugira ubusabane bakavamo no kwanduza. Ikindi, hari amateraniro nayo atandukanye, mwabonye ko harimo ibirori, harimo cyane cyane bikunda kubera mu ngo, kuko twakunze kwivuga abantu ntabwo barumva ko iki cyorezo utapfa kugisoma ku maso y'umuntu uje kugusura. Umuntu ashobora kuza yaranduye utabizi, akaza ari umwe, umuryango wose agasiga wanduje. Ayo makoraniro rero n'amateraniro mu ngo zacu, icyemezo cyafashwe ko tuyahagarika kuko ntabwo tuzi abo duhura nabo uko bahagaze. Ikindi, abantu bahurira mu nzego z'imirimo mu kazi, haba abikorera ku giti cyabo se no mu nzego za leta, mwabonye ko ibyemezo byafashwe harimo guhagarika ako kazi cyane cyane mu nzego za leta, keretse abakora imirimo ya ngombwa nibo bemerewe kujya gutanga izo serivisi. Inama nazo zirabujijwe kuko mu nama usanga naho ari urujya n'uruza rw'abantu babahuriye. Amashuri na kaminuza nayo arafunze, naho ni ahantu hahurira abantu benshi nkuko nabivuze, n'insengero. Muri rusange murumva ko ibyemezo biganisha ku kintu cyo kuvuga ngo tugabanye aho abantu bahuriraga, icyatumaga abantu bava aho bari bakajya guhura ari benshi. Mu bikorwa by'ubucuruzi naho imibare mwabonye ko twongeye gushimangira ko tutarenza abantu 50% by'aho abantu bagomba gukorera. Icyo nacyo no kugira ngo
haboneke abantu bakeya, aho abantu bakorera hisanzuye. Twumva muri rusange ibi byemezo byose umuntu atagiye kimwe ku kindi nk'uko n'ubundi mwabonye iri tangazo. Icyo kintu cya mbere cyo kuvuga ngo kugabanya urujya n'uruza, iyo kintu umuntu yashimangira cya mbere. Ikindi twakongera kwibutsa ni uko iyi ndwara tugenda tuyimenya yandurira mu mwuka, ku buryo kuba abantu baba ari ahantu hafunganye hatari umucyo mwinshi, umwuka mwinshi, hatari umwuka mwinshi, ku buryo ari ahantu hashobora kongera rwose ibyago byo kwandura. Turongera gushimangira ko abantu bazirikana igihe bari ahantu nk'aha, mwabibonye nk'aha turi, amadirishya agomba kuba afunguye. Byaba na byiza abantu bakaba bakorera ibyo bagomba gukora, cyane cyane nko mu masoko, ahantu rwose hari umwuka uhagije kugira ngo twirinde kwanduzanya. Numva muri rusange ari icyo kintu umuntu yavuga ku bijyanye n'ibyemezo n'aho bishingiye, ndetse n'uko twifuza kuba twahangana n'iki kibazo. Hari izindi ngamba zafashwe kugira ngo turusheho kwitegura, ubu turaza kubigarukaho mu bibazo muza kubaza. Murakoze. Murakoze nyakubahwa Minisitiri. Turakira ibibazo by'abanyamakuru barangaha. Umunyamakuru ushaka kubaza ikibazo arazamura ukuboko kwe, yivuga izina ry'itangazamakuru, hanyuma dukora ikibazo kimwe turasa ku ntego. Umwanya ni uwanyu. Yego. Murakoze. Nitwa Hakizimana Daniel, nkorera radio na televiziyo Flash. Ngi kibazo ndakibaza Minisitiri w'Ubutegetsi bw'Igihugu. Muri iyi gahunda yo kurwanya COVID-19, bamwe mu bapimwa bakayisangwamo ariko batarembye, basabwa kujya kurwarira mu ngo zabo. Ubwo nagira ngo menye ko iyo urebye usanga harimo umubare munini w'abantu bafite amikoro make, ubona ko kuguma mu rugo bya byumweru 2 ari ingorabahizi kuri bo. Aba bantu bafashwa bate? Murakoze. Murakoze. Yego. Murakoze. Nanjye nitwa Camille Ndikumana, nkorera TV1. Ikibazo cyanjye ndashaka kukibaza Minicom. Twabonye mu myanzuro ku bijyanye n'amasoko, hari amasoko yemewe gukora wenda 50%, ariko kandi twaje kusanga ko amaresitora iyo ari ukubitahana atemewe. Ese ko tuzi ko hari ukuntu uvuye mu isoko aba akeneye resitora, n'ubundi ibyo ntikuze kugendana, kuki resitora wenda zitatekerejweho? Murakoze. Murakoze. Turafata ibibazo bitatu hano hamwe icyarimwe. Yego, Karine yari yagutanze Vincent, turakufata ku yindi round. Murakoze. Murakoze. Nitwa Karine Umutoni, nkorera RBA. Ngewe ikibazo cyanjye ndakibaza polisi y'igihugu. Izi ngamba zigenda zifatwa nka polisi y'igihugu iteguye gute gufasha abaturage kuzishyira mu bikorwa kugira ngo tutazabona abantu benshi kuri abarenga ku ngamba ugasanga babaye benshi muri stade? Niki kiteguye gukorwa kugira ngo abaturage bafashwe gushyira mu bikorwa ziriya ngamba? Murakoze. Yes, Vincent. Tukafata ikindi cyo Vincent, then tukabisubiriza rimwe. Murakoze. Vincent Gasana, KT Press. Nagira ngo mbaze ikibazo hagati ya nyakubahwa Ministry wa Health na nyakubahwa Ministry Gatabazi. Ubu tumaze igihe kinini tujya muri lockdown, tujya muri curfew zihinduka. Birasa nk'aho abantu bageraho bakabimenyera, bigasa nk'aho ari ibintu bisanzwe. So icyo nashaka kumenya, hari icyo tumaze kwigaho tureba twahindura kugira ngo uzi kuri nta kuntu leta itakoze kugira ngo abantu bamenye uko ibintu bimeze, ariko bihora byisubiramo kugeza igihe hagombye kuza izi prevention measures zikomeye cyane. Hari amasomo twagize yatuma abantu babyigaho neza kugira ngo twe guhora dusubira muri iyi sako yo kugira ngo babyibagirwe, izikomeye zongere zize, twongere dusubire hahandi. Murakoze. Twasubiza ibyo ngibyo tukaza gufata ikindi cyiciro. Murakoze.
minisita w'ubuzima Fresh FM yamubajije ku byerekeranye home based care, twahera kuri icyo. murakoze. Home based care nk'uko yakibajije ni abantu bagaragayeho ubwandu bwa covid ariko bakaba badafite ibimenyetso byatuma bajyanwa mu bitaro. Kugira ngo wenda abantu bumve imibare ko ihagaze, ubu ejo nimugoroba twari dufite abantu 9,685 bagaragayeho covid, ariko abasaga 95% ni ibimenyetso ni bikeya cyangwa se nta n'ibyo bafite. Bivuze ngo abo bantu bose ubuze ngo ugiye kubajyana kwa muganga, sinzi niba bapfa no kubona aho bashyira, ariko gufata icyemezo cyo kubajyana mu ngo, tugakorana n'inzego z'ibanze kugira ngo zibakurikirane, tukanabafasha cyane cyane ku bafite abakeneye gufashwa, ni ibintu bisanzwe bikorwa.